Ibyo byose biragiye. Habeho kuramukanya, duhoberane na Yesu, duhuze imisaya tuti: "Uraho wa mukunzi we, uraho bwoko bwawe, dore iby'icyaro muruke, mwanesheje wa mugome." Ibyo byose. Ibyo byose birakwiye, habeho kuramukanya, duhoberane na Yesu, duhuze imisaya tuti: "Uraho wa mukunzi we, uraho bwoko bwawe, dore iby'icyaro muruke, wanesheje wa mugome." Ushime. Ushimwe Yesu, haleluya. Ushimwe Yesu, amen. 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 Nitumara. Nitumara kugerayo, Yesu azana amakanzu. Ayatwambike neza, ageze no kubi. Mbere 15:51 kugeza ngira ngo kuri 55. Semahoro nanone adufashe gusoma abantu. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: "Nuko bene data." Oya. 51. Okay, natangire kuri 50. Dusome mu izina rya Yesu. "Dore mbamenera ibanga: ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko, abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe. Kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo: 'Urupfu rumizwe no kunesha. Wa rupfu we, kunesha kwawe kuri he? Wa rupfu we, urubori rwawe ruri he?' Amen." Amen, murakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Haleluya. Haleluya. Tuzamure ibiganza. Bwana asifiwe. Nahoraga numva bavuga ngo hariya mu bapasiteri ngo haba icuya, ariko uyu munsi niho nacumvise ko kihaba. Ni uko mutahicaye ngo mwumve icuya kiri hariya hantu. Dushoboye gushimira Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito. Bwana asifiwe. Siko abantu bazavuga, ntibazavuga ngo hariya haba icuya, ni uko mutahicaye ngo mwumve icuya gihari. Dushoboye gushimira Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito yateguye ibi birori natwe tukabyisangamo, kuko si gahunda y'umuntu, ni gahunda y'Imana yonyine. Bibiliya itubwira ngo iyo ikeneye gukora ntawe uje uyikoma mu nkokora, ije ivuga bikaba, kandi yategeka bigakomera. Kandi umwanditsi yaravuze ngo: "Wampamagara nakwitaba, kuko uba ukeneye kureba imirimo y'intoke zawe." Imana niyo yabitekereje, kuko uriya mubyeyi agomba kugenda muri ariya masaha. Kuko ikivi Imana yari yaramugeneye yaragishoje. Rero turabashimiye kuko mwakomeje kwitaba no gukomeza gufata uyu muryango mu mugongo. Imana idakiranirwa ibiture umugisha utagabanije. Amasaha yagiye, bari badutangarije ko tuza kuboneka hano saa 10, none ubu ngubu ni 6:47. Noneho ga nimfata isaha yose, muratangira mwishime mu mutwe cyangwa se mutangire muhaguruke urujonojono, kandi sinzoba mpagaze hariya ngo ndimira umuntu ngo banze ureke ndangize. Ninja kugira gutya nsigare njyenyine hano ku gatuti, ko murumva ko icyo kintu cyoshoboka? None ga reka tuganire iminota ishoboka, hanyuma rero tubareke mugende muje gukaranga. Bwana asifiwe. Hari akabensi k'indirimbo kari mu kungendagenda muri iyi minsi kavuga ngo tuzahoberana na Yesu, ngo niturangiza ngo dusangire nawe. Namara ngatekereza ukuntu nzotereka intebe yanje ahangaha na Yesu agatereka iyiwe, iyi ni imeza izaba iduciye hagati. Hano hariho firite y'ibirayi, hariho iy'ibitoki, hari inyama zitogotesheje, hari inyama zikaranze bumukije, hariya hariho isosi n'uzoza ukenera kudawushiremo, hariya rero hari umutsima wa gatimbo, hariya hari umuceri, hariya hari iki, hari imineke, hari za utamirone, hariho iki. Noneho twicarane na Yesu. Haleluya! Tubanze duhoberane kubw'urukumbuzi rw'igihe kirekire nzaba mufitiye nawe azaba mfitiye. Nitumara tubanze dukunkumurane kiyumbe, ntabwo tuzakunkumurana nk'ibishagasha, tuzakunkumurana kiyumbe. Nitumara tuzoza dusubizamo nka kwa kundi abakobwa bazabasubizamo. Nitumara niwe uzaniyegereza, kuko niwe musangwa, ambwire ngo dore ifote nagutegurije wicare uraruhutse. Nawe narangiza yicara ahangaha, imeza izaba iduteretse hari hagati, dutangire dusangire nawe. Haleluya! Kurumva uwo munsi wo kuzaboneka abantu atari umunsi ushimishije? Bwana asifiwe sana. None Pawulo aravuze ngo dore mbamenera ibanga, ngo ntabwo tuzasinzira twese, ngo ariko twese tuzahindurwa. Sifa kwa Mungu. Waba warakiranutse uzahindurwa, waba utarakiranutse uzahindurwa. Daniyeli yaravuze ngo icyo gihe benshi bazaba barasinziriye mu butaka, ngo ariko bazakanguka. Ariko sasa iryo kanguka rizoba ritandukanye. Bamwe ngo bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi ngo bakangukire gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka. Ririya juru tuja turitegura tukiri hano. Sifa kwa Mungu. Ririya juru ntituzaja kuritegura twageze kuri uriya mwanya, turitegura ubu ngubu tukihaye duhumeka. Umwanditsi w'igitabo cy'Umubwiriza yaravuze ngo umurimo werekejeho amaboko yawe ngo ukorane umwete, kuko ngo ikuzimu aho uzaja nta mirimo, nta migambi, nta kumenya, nta bwenge. Ubu ngubu boza n'umurambo w'umuntu urangije doctorat. Wageze uhembwa za miliyoni na za miliyoni, akakuka kagashogoka kakagenda, bamara bakamurambika ahangaha na ziriya za diplôme zose yakoreye, nta kintu zoba zicunguye umuryango. Ni ugukomeza kumureba hariya. Twarangiza nkunda kubibabwira, nimba yarakundaga gufata icyayi kiremereye kirimo isukari ya yindi mukunda kuvuga ngo ni urujoba, ntawe uzozana n'ikiro ngo avuge ngo umutware wanjye yakundaga icyayi kirunze cyane, ngo nibura azane n'ibiro 2 ngo arambike hejuru y'iri sanduka. Ikintu gusa azakora, azazana ibeshe avuge ngo uri igitaka, kandi mu gitaka niho usubiye, uri umukungugu, none mu mukungugu niho usubiye. Nibamara babwira uriya mupfakazi usigaye ngo genda uzane ca kimasa wa mutware wawe yagusigiye cyo kurera ziriya mfubyi, tugiteme, niwe ugomba kuduheza imboga. Nibarangiza babwire bariya badamu ngo nimunyure mu mazu, mugende muzana ya ntengo y'ifu, nitumara twakira abashyitsi. Hanyuma ba mutualité nabo bavuge ngo nimunyure mu bantu, mugende muzana ca gihumbi tugure za soda, nyuma rero dusezerera abantu. Ariko ikintu, Bwana asifiwe sana, ikintu mutazatandukana ni imirimo wakoreye hano mu isi. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo imirimo uje ukorera hano mu isi ngo yanditswe mu gitabo, ngo yaba myiza yaba mibi, ngo niyo izaguherekeza. Inshuti, abavandimwe bazaguherekeza, nibaja kugera hariya ku myugariro ikuzimu bagusige wenyine, bigarukire baje mu zindi za activités. Haleluya! None uyu mwanditsi aratubwiye ngo dore mbamenere ibanga, ngo ntituzasinzira twese, ngo ariko twese tuzahindurwa, ngo mu kanya gato, akanya ko guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izabivuze. Aravuga ngo impanda izavuga koko, ngo abapfuye bazurwe ubutazongera kubora. Haleluya! Ngo bazurwe ubutazongera kubora. Ngo arangiza aravuga ngo uyu mubiri ubora, ukundi muhaye mureba ukuntu umeze neza, twabaye nk'abakubitaho gikotori, tukabona urarimbishije, nabaye nk'uwunogereza. Ubu nyine kano kuka mpaye mpumeka korangira, mamara bakandambika ahangaha, mu kandi kanya mwotangira mukampunga. Uyu mubiri kera uba watangiye kugenda uhaye wononekara, naho ntari mfite agasebe kakahagaragara, nyuma yabwo mukumva umunuko utangiye gusandara ahangaha muri iyi salle, abantu bakazavuga ngo nimugire vuba. Ntimuri mu kubona ko bazana parufe, bakaza baguma bagapuriza. Uyu mubiri ubora ukwiriye kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa. Maze uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo rivuga ngo urupfu rumizwe no kunesha. Haleluya! Kandi uwo munsi hazaba kurucunaguza. Ni nk'aho ruzoba ruhagaze nko kuri iyi baffle, naje mpagaze nk'aha ngaha, nimara ndubwire ngo warupfuwe, bankusubiraga kandi utaruke usimba aha hagati yanje nawe, numara unsingire, rubura uko runsingira, nzoza rwidotesha, rubura uko runsingira, ndubwire ngo yewe warupfuwe, imbaraga zawe zirihe? Yewe warupfuwe, urubori rwawe rurihe? Hari umuririmbyi wavuze ngo tumaze kunesha, tumaze kugerayo, ngo tuzaririmba ngo indirimbo ngo zo kunesha. Maze ngo twishime hejuru y'urupfu ndetse ngo na Satani. Bwana asifiwe. Ngo twibaniye na Yesu, yantwari yatsinze, aravuga ngo ntakizadutandukanyayo, ngo tuzabanayo karamata n'Umukiza wacu. Tuzahoberana na Yesu, tuzangira nawe imibabaro irangiye, hazaba guhimbaza Imana. Tuzahoberana. Tuzahoberana na Yesu, tuzasangira nawe imibabaro irangiye, hazaba guhimbaza Imana, hazaba we, hazaba. Hazaba. Hazabayo, hazaba, hazabayo. Hazaba guhimbaza Imana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hazabaho guhimbaza Imana. Tuzoba tuvuye muri iriya reception, tumaze gusangira nawe, none uga tuje mu kinimba, duhaye dukinagira na Yesu, duhaye tubyina aho tutazongera kandi gutandukana, kandi imibabaro ico gihe tizongera kandi kuhagera. Nta kongera kandi gutandukana n'ababyeyi, nta kongera kandi gutandukana n'abana bacu, nta kongera kandi gutandukana na ba mushenge, nta kongera kandi gutandukana na ba data wacu, nta kongera kandi gutandukana n'abuzukuru, nta kongera kandi gutandukana n'abantu bose. Ico gihe gusa tuzaba turi kumwe na Yesu, dutaramane na Yesu. Haleluya. Haleluya. Hari undi muririmbyi yavuze ngo ibyo byose birangiye, ngo hazabaho kuramukanya, nzane ukuboko kwanje ngo usingirize Yesu, Yesu nawe azane ukwiwe akunsingirize. Nimara mushire hano mu gituza, mubwire ngo uraho wa mukunzi we, na ca gihe twageze tuzunguruka muri irya nkambi ya Nakivale, amazi yabaye ikibazo, za nayikondo zisa naho zakamye, tukaza turoha tukagura ijerikani 10. Ni wewe twaze dushaka, tukihangana nubwo byari bikomeye, ni wewe twaze dushaka. None uko twagusingiriye, uri mu gituza cyacu, nawe uri mu cyacu. Nakwegetseho umusaya, nawe wanegetseho uwawe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ariko kuratekereza kuba uri mu gituza cya Yesu, kurumva icyo kintu ukuntu gishamaje kandi giteye ubwuzu. Mukwege gutya neza, mukwege nawe nkwege. Nitumara mubwire ngo uraho wa mukunzi we, nawe ambwire ngo uraho mwene data we. Uvuye muri yasi y'ibibazo, muri yasi y'ingorane, muri yasi yo kurwaza, muri yasi yo gupfakara, muri yasi yo gusigwa n'abawe, muri yasi yamambwira ngo dore ifauteuil nziza nagutegurije, ngo wicare, ngo uruhuke, ngo uranesheje wa mugome. Ibyo byose biragiye. Habeho kuramukanya, duhoberane na Yesu, duhuze imisaya tuti uraho wa mukunzi we, uraho bwoko bwawe, dore iby'icyaro, muruhuke, mwanesheje wa mugome. Ibyo byose. Ibyo byose birangiye, habeho kuramukanya, duhoberanye na Yesu, duhuze imisaya tuti uraho wa mukunzi we, uraho bwoko bwawe, dore iby'icyaro, uruhuke, wanesheje wa mugome. Ushimwe. Ushimwe Yesu, haleluya. Ushimwe Yesu, haleluya. Ushimwe Yesu, amen. Ushimwe Yesu, haleluya. Ushimwe Yesu, amen. Ushimwe Yesu, haleluya. Ushimwe Yesu, amen. Nitumara Nitumara kugerayo, yazazana amakanzu ayatwambike neza, ageze no ku birenge, azane n'amakamba ayadutambirize ku mitwe. Imibabaro yo muri iyi si ntabwo izongera kwibukwa. Ushimwe. Ushimwe Yesu, haleluya. Ushimwe Yesu, amen. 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 Bwana asifiwe. Ainuliwe Yesu. Pawulo yari uko yanditse, aravuga ngo ntitugomba kubabara ngo nk'aba bandi badafite ibyiringiro. Niba ngo tuja tumenya bitari ibintu byo kuvuga ngo ni amakuru tuja tubwirwa, niba tuja tumenya ko Yesu yapfuye akazuka, ngo abe ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Ati kandi ibi tuba tubabwira n'ibyo tubwirijwe n'ijambo, yuko tutazabanziriza n'ahato abasinziriye mu butaka. Ngo arangiza aravuga ngo dore Umwami ubwe ngo azaza, kandi azaza avuye mu ijuru, ngo arangurure ijwi rirenga n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, ngo ni uko abapfiriye muri Kristo Yesu ngo nibo bazabanza kuzuka. Maze natwe, Pawulo yifatikanya nabo, aravuga ngo natwe abazaba bakiriho, ngo twese duhere ko duhinduke, ngo tuzamuke tuje kumusanganira mu kirere. Ngo arangiza aravuga ngo ni ukuri ngo tuzabana n'Umukiza iteka ryose. Ngo ahasigaye ngo nitumaranisha imibabaro arakubwirana ayo magambo. Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Bamenera ibanga, ntabwo tuzasinzira twese, ariko twese tuzahinduka mu kanya gato, ubwo impanda y'imperuka izaba ivuze. Impanda izavuga koko, abapfuye bazurwa ubutazongera kubora. Uyu mubiri ubora ukwiriye kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa. Maze uyubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo rivuga ngo urupfu rumizwe no kunesha. Imana ibafashe, ibagirire. Amen, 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 amen.